Rwose rwose bereke byo gushyiraho amazi menshi agasanga gitose. Ariko kiriya cyana ndakiryaho, ndakirya gute? Ndagisusura sha, ko gifite amabuno we. Hari ukuntu kireba nko ku ifoto katavuga ati nono sha, sha gatorosho vuba vuba. Kiri kwa bose narwo rwarapfuye, nako naza kugakorera umwe ati apo se ko mwakora ibyo ntibukore apo. Naza guhamagara wa enjeniyeri wanjye, nako ni agatoma. Erega bose natwo ndabona ni sawa kabisa, ntabwo abincishamo wanasizemo udusogisi avuga ati bajya mubeshya ngo nibwo nkibyuka, bamaze koza n'amasafuriya. Ya. Ni saa 8, ndabona zigiye kugera pe. Gusa, wazana amazi akariyo mena. Cyisura kuza umushyitsi sha. Hagaritseho gato neza. Ndahacyesura asanga habengerana. Karimo umutima. Kuri kwikoropera imbere. Atu, umukozi wanjye yagiye, ndavuga ati reka amakora amasuku udasanga hasa nabi. Ko wambaye. Ariko umugabo ni uko apisi ndi mu rugo se, ari ikibazo kariba ahubwo. Umaze koza? Meze neza sha. Bajya bavuga ngo abantu Imana irabaha, njye nararonse. Twicaye tujya mu nzu, izuba Zana riri gutwaza bamfashije bino maze mbijyane mu gikari. konja. Izuba riri konja mpara niyinjirire. Karibu, karibu. Simpanduriza. Karibu iwawe, humura. Nikoropeye. Humura. Hano ni iwawe ubundi, niyo ujya wumva ngo iwawe, aha ni iwawe rwose, urisanga, karibu. Zamuka urufunguzo rya chéri. Hayo humura, turabicyura. Kaza nimufashije usize. Karibu. Iyi telefone buriya nayiguriye i Paris. Uruzi se ko ari iPhone 14, ariko nturebemo nta kibazo. Bite se? Sawa chéri. Kandi chéri wa kama. Si izina ryanjye? Mwese mujya mu gukunda. Oya, nta kibazo, ryanjye se ari iryawe. Unashaka kubura ni televiziyo nayimanura nkayigura. Nawe ugiye igikabyo chéri. Oya, ntabwo ari igikabyo, ahubwo ni uko iyo ukunda umuntu, Nta gitabo. sibyo? Noneho nkawe rero uba warampogoje, mba numva n'isi yose nayiterura nkayiguha, sibyo se? Sibyo se chéri? None se akabazo k'amatsiko, nizere ko ariko ko wibutse gahunda uyu munsi ukaba dufitanye. Ntabizanye chéri. Wabizanye? Guhera ku biki byose bitanu byose, ni amafaranga ndayafite, humura. Ariko uretse urabona ko nyine hano intebe mba zifite, igitanda cyiza ndagifite, matera nziza, ibintu byose ndabifite. Hajya ubu ni ibiki ngo bisabwa kugira ngo umukobwa ngo akore uko ashaka? Icya mbere, ugomba kuza gufata irembo. Irembo si n'iminota ingana sinaza kurifata se na nijoro? Nyine amafaranga. Kuko Amafaranga y'imana. Yavuze ko uzampa miliyoni 6. Miliyoni 6? Apa nzabaha 8. Yego, njyewe mfite amafaranga. Njyewe nzabaha 8. Inkwano ubwo tubyandike. Miliyoni. Ariko wenda ushyiraho esheshatu, wenda ebyiri 8. Nazigwa ku ruhande, wenda se bazikuriye naya ku giti cyawe, sibyo se? Iki kindi? Ariko njyewe ntabwo mbizi. Chere, Nibo ceceka. babizi. Ariko mukomeze nkubwire. Ah, inka. Inka bari iki? None se ntabwo bakwa inka? Ayo mafaranga miliyoni 3 Si nayo mama guha se? Mama. Rwa mama wawe hapo mabugwe, nta kibazo, ntayishyireho. Nyine inka. Ikibazo se nazibona? Shashe, umukire nawe ntukikavura. Shyireho inka eshatu. Inka eshatu bazakumpa pe, sibyo? Inka eshatu. Umva ako kanya noneho mfite musaza wanjye. Umusaza we namwemereye ko ngiye kumugurira akamodoka, nanjye nakamushakira na Aho rero batudedeje. Ariko ngiye ku muntu nakunze, umukobwa nakunze, noneho nkawe tugiye kubana, noneho aba ari akazi ibyanjye, kuko none aba ari ibyawe. Ibyanjye biba biva mu byanjye biza mu byawe, n'ubundi aba ari bimwe. Ntabwo nabyumva. Kambwira. Noneho ariko wewe andika gusa, chérie, ahantu tuzakora, andika iyi, akaba nibutse, andika ahantu ko tuzakorera ubukwe, salle. Salle ya miliyoni. Miliyoni. Chérie, miliyoni ya miliyoni. Gusa miliyoni yabarize gusa iyo ariya mu bihuru iriya epfo, salle nzigezweho miliyoni shyira. Ngewe bareka amafaranga ndayafite humva, sibyo se? Okay. Aha. Ndabona byuzuye. Amamodoka byose urabifite, byo ntabwo. Uzi ko mfite Ariko mfite njyewe ikanzu y'ubukwe se nzayigurira? Nayishyireho. Wenda ushaka kameze kuzuye, dukore total, tumenye n'amafaranga ngavuyemo, nongeye byo kubikuza kuri banki tubikurikirane. Ariko ubu ni icyumweru, njye nizere ko mwimeze yihuta ntabyo Kuwa kubihuza. gatandatu. Kuwa gatandatu cyane, ariko uri burare none, si byose? Oh. Ibyo byiza urare, turare tubiganiraho. Tutari abana. We nta kibazo, nta ariko nta rero ntabwo wagendana gutyo gusa nuko amasaha 2. Wenda gutwikurira ubu ngubu nta kintu nakumarira, ntabwo uzi ko ibintu byahindutse. Ntazi, ntabwo unyumva bavuga avance. Avance se ndayiguha? Hari ikintu uratanga mu rugo she? Ikintu ndatanga Ariko se n'iki ntukarakare, ntatanze? Dukomeze mood yacu. Nta kibazo. Mbwira. Kanzu. Ntacyo, iyo ushaka. 800,000. Iyo ushaka kabisa mfite se. Ye, nta kibazo, nta kibazo. Okay, ndabona byose bisoje. Apo bukabitse katanatugira. Chérie, reka kabisa. Ariko urabona agakapu naguze? Agakapu byo ni keza pe, ariko wakaguze make, ntukabyusuzuguza, ariko nta kibazo pe. Numara kuba uwanjye uzajya wiyambarira ya myenda turutse Londres, Dubai. Njya mwumva mu nkuru. Dubai wumva mu nkuru? Wabukije isoko tuzakurira yewe ubundi. Ifoto se. Ntabwo nzi ko utigeze unansuhuza. Ngo? Basi, basi. Chérie, twifotoze. Chérie. Sha, narabonekeye pe, narazutse. Abakobwa bo muri karitsiye birataga ngo sinzakora ubukwe, ngo nzagumirwa. Kandebe uyu munsi tuje gupanga ubukwe, nubwo mutunguye, ariko ni hahandi none yari yambwiye ngo nzaze umunsi nzabonera nta kazi mfite rero dupanga ubukwe. Ubwo rero uyu munsi ni hahandi. Yesu Kirisita, ariko Mana ukora imirimo koko! Abakobwa ntibarankera se? Wampaye urufunguzo ngo njye nijyana, igipangu gikonje nkaho nta muntu urimo. Sinzi kabisa, uri rwose waba nta muntu urimo pe kabisa, nesuye. Hanze barimo, ndabona ahubwo hanakinguye. Nta kibazo, ni kwa chérie wanjye ko nta wundi muntu babana se. None se ubundi reka Sindi kumureba. Ariko uzi ko mwavuze mwiniguye. Umva ndakwiyamye. Umva, utaza gutera induru. Ndavuze ngo- Chéri, hamagara bodyguard bazagasohora. Bande? Ubu se maze nkubaze ikibazo. Urambaza nkanjye? Ninde wanyinguriye muri mwe? Ndakwiyamye, uri kumva? Ninde wanyinguriye muri Ahubwo mwe? ni ndagukinga. Ahubwo ntindagukingurira. Bahita hano, ni njye nyir'urugo, wari ubizi? Ni njye nyir'urugo. Mwese imfunguzo z'igipangu, yewe yasakusha njye bayitere kandi mwozi. Genda uyifatire ahubwo se wa. Byagukundira? Fata icyo gikombe. Ahubwo birananuka wasanga Umva, harimo n'umwana. twumvikane. Usanga harimo n'umwana. Mwese mugabanya agasuzuguro ahangaha, cyane cyane wowe washyano ry'umukobwa, urumva? Uvuze? Niba wibuka inzira yakuzanye ngo mbare kabiri wasohotse, kuko mabuja aratashye, tuvuge ko warihabara, basi kambyemere ntuzi niba warihabara Impeta inzira iri he? yakuzanye. Impeta iri he? Tuje gupanga ubukwe. By the way, wari ubizi? Njye mfite na lisite bayi. Bunyereke. Lisite yarakozwe. Ryari se? Uzi icyo tuyimanye? Wakabitse. Kandi ndavuze ngo ikirori. Utangiye no kunkubita. Mwese ndanabaniga, ahubwo ubu ndakitonze. Niko kuba uri muremure, ntabwo uzi ibizimu by'iwacu byaguterura bikakugira Haguruka. igikoni. Turebe mama, niko aka kanya urumva? Aka kanya upfuye uranutse wowe. Ngahaguruka turebe, cyangwa nyaka amaliste, nyereka se. Nakweretse, wankingura, wankinguriye. Ahubwo ndibaza, wanyuze muri kositara? Wanyiguriye. Wanyuze mu idirishya? Byagenze Uyu ute? mugabo twicaranye ni uwawe? Ko mwita umugabo atara ni chéri wanjye. Ah, ni fiancé wanjye, mfite fiançailles. Yawe. Ubwo ninde habara? Pole disi. Ninde haba? Agatangira yarakoye cyangwa niba yakoye? Yarakoye, dore ko ukuntu nihabara rigoye uriko. Niba yabara, kuko ntabwo wari baho. Njyewe banyanditse fiançailles. Kwanza nta n'icyo mvugana nawe. Njye nta kintu nshaka kumva. Ubundi wowe nyirwa amahungu, bite byawe ko mbona wowe wifata mu Unyitira bwanwa umugabo? ukanagira? Ngirwamahungu. Ziba nawe, ndavuze ngo ziba. Tudapfa. Umva, ntabwo nkura ahantu. Nagukubita n'umutima, bakaza gushaka bakawubura. Umva, reka nkubwire, Kandi ubu ubu urusa nakwica. Bana ntongeye kuvuga ubusa ubundi kwanza wowe. Ubundi kano gakora kano, uri indaya, mugore we, uri indaya, uri indaya, wasanga. Wakicaye. We muzibe. Akingana cyangwa Uzibe. Wowe uturutse he? Ubundi singuye aza. Wapfunze umunwa wawe ugashije ukumva ibintu bagiye. Nusisi umukozi wawe ko bamutiye. Ngo giki? Chéri. Umva, muzibe. Wowe uranzurisha amazi. Uranzi. Washishitse wa mukobwa we, batagukubitira hano ko yari umujenerali. Uranzi. Arankubita se nkande? Wowe uranzi. Ubwo binshanze wasanga umusabiriza. Ariko urabibona, niba ndi umusabirizi uraje ubibona. Kuza udukanga. Kibazo. Kigogo. Ntabwo birangiye nawe. Ndakwiyamye nawe. Ibi ni ibiki ndi kubona hano, Kigogo? Mwazi ibyano ko. Ashitanye no kutuzibisha, inzere zirinjira ngo bazirite. Bose waje nkakubwira ko. Ngo? Uramubwira se iki? Boss wanjye no ku kazi kawe se? Ngo boss? No ku kazi kawe. Ese noneho wakorana? Ndi kukubaza. Si wambwiye ko ukora muri Okay, ndi kukubaza, kuba nagiye agusigira inzu, imyaka tubaranye hano, bivuze ngo uzane amahabara ndaya mu nzu yanjye? Ndakubwiye se ko ndi indaya? Siba. Subiza. Si umukobwa wagiye wubaha, ukubaha n'abantu. None se ndamwubaha njye, ariko Utari indaya. ndamwita indaya gute? Utari indaya ni iki muhana mu rugo? Ntabwo ndi indaya, naje gupanga Hano. inzu. Njye ndi indaya, binyanditse mu muhanda se? Wicaye hasi se noneho? None kwa chéri wanjye. Kigogo. Yesu. Hano ni iwacu. Reka mbabwire mu bakobwa. Njye ntabwo niteguye kumva. Reka amatwi. Ntabwo mbyiteguye. Cyangwa se cyangwa usohokere mu nzu. Reka amatwi. Uzane n'ibyangombwa. Ubundi mureke mbibasobanurire. Njye hano ntabwo hano ari iwanjye, hano ni muri neighbors wawe, ni umukozi. Nasi itabi bamwe Rero shishika mu nzu y'abandi bakwicira hano. Umva. Dore ka kabwa. Kumbaza. Umva. Wabyumvise? Akuvuze We Kigogo, cara hasi, cara aho ngaho. Abantu bose. Eh. Hey! Erega wana n'inkweto zanjye. Karabaho. Chaînette yanjye urayitinyukura? Kuramo, gira ningoga ushenze, kuramo. Yewe, si urwumva. Wa muhungu uri kwa barara ni nakabo. Asoni. Ko yicaye hasi. Cya kuramo inkweto zanjye, erega ni amasogisi yanjye, injegerara. Wasanga na box yambaye ari iyawe. Ibintu kubyizera se, njye ndabona ni filime bari kudukinisha ngo barebe harimo ukuntu yitwaye neza. Ndabijugunya, ndabijugunya, ayi bazabivuga. Mba mwakobwa. Mujye mushishoza. Uyu ni umukozi wanjye tumaranye igihe kinini. Ntabwo nari nzi ko bari bafite amabizinesi, nkajya hanze za Uganda yose, za Kenya, ntazi ko yirirwa Ko muri yaduhaye imfunguzo se ubwiye tukwiba, mugabo? Ageza kushangira. Hari ikindi se bari kumufunga burundu? Nta soni. Filime gukina ntabwo yari yarangira. Bareka rero, umva wowe. Karame, boss. Sinaguhembye. Kabanza nanigendere nanjije y'imbago. Sinaguhembye. Ntabwo mpfa kugenda byoroheje rero. Ndabona ibyanga bitoroshye. Sinaguhembye. Bare kabiri, gatatu, imyenda yawe Nose boss, nibona inyuma boss, y'urupangu. boss, uranyirukana nta n'itike mfite. Areka, amafaranga amwe umukobwa narayabahaye. Rimwe, kabiri, gatatu, bazinze umurizo. None se Barenze. izo miliyoni 8 ngo bari kuzajya gukwa, ngo 3 ngo bari kuzajya Sohoka, musohokane, sohoka we, sohoka, musohokane, sohoka, sohoka. Fata ibyanjye da, muri ibyo ngibyo. Kabwikoreye inzu, sohoka shinzi. Impundo z'ikigiye ko mbona bitoroshye, si ibyazo mwuka byawe. Umva, nanjye koko nzakora iki? Abana b'abakobwa ni uko twirirwa dusiga abakozi, urugo bakarugira urwabo, ni ibi birirwamo tu. Agakibobo mfite, mwizere nk'inzu y'ingenda nzi ngo azakora akazi, harirwa n'abakobwa tu. Abakobwa murebereho. Kantu kaza kakwirariraho ngo amamiliyoni biki.